Coach igitego kimwe kuri kimwe match yuko wari wayiteguye abasore bawe byo ari wababwiye bite mu byakiriye mute ntago ari byiza ntago ari byiza kubera ko turiho turatakaza amanota kandi na manota twagombye kuba twabonye amanota 5 ryo kuri 15 ntago ari byiza ntago ari byiza ariko ndebye physiognomy ya match ntago ari bibi nabyo kuko discount 11 hafi 45 minutes tukabona occasion nk'ibyo zo gutsinda nabo babonye nayo ngira ngo imwe ya la dernière minute byashoboka ko twari gutsinda match uno munsi nayo mpamvu na remplacement nakoze izari ziri offensive cyane mu rumwe mediateur shyiramo bataka babiri ari Felix na Kevin kugira ngo dushobore kwegera twegere Elisa tushake uburyo twatsinda match ariko nta kundi inota rimwe turatahanirya twabonye ukuramo rurya aho hakiri kare Hasani n'iki winjiza Welbeck akayezo n'iki watekerezaga kuri iri ashowa hakiri kare ntabwo hari sikare nuko byabaye mu gice cya mbere iminota 30 yari irenze wabonaga ko atari performinga neza cyane cyane mu gufunga ama intervalle entre we n'umuntu uza n'umustopper mugenzi we noneho adversaire akacisha imipira myinshi ku buryo yavaga mu masantre yashobora kutuvamo ibitego urumva rero utari yaje hakiri kare match twari kurangiza twitsinzwe n'umuzamu kimenyi yive ntabwo tugeze tumubona kuri bande touche ubushize mukonya nayo batubwiraga ko utaramenya irengero rye ese bite byabo bimeze bite yari kimenyi ari Dominique ari Jose bose bagize tuvune muri entraînement ya nyuma nibaza ko mu cyumweru gitaha bashobora kuba bamaze kwireta bugisaba bakagaruka yakoze